mbanje kubasuhuza mu izina rya Yesu. Bene data bakundwa, tugize umugisha wo kubana muri ubu buryo bw'amateraniro. Ntangiye nshima Imana ko Imana ari nziza kandi duha ibidukwiye byo mu gihe cyacu. Nitwa Evangelist Joseph Benimana, ndi umugabo nshima Yesu ko yankijije ngakira. Nagira ngo rero ntatinze kuri uyu munsi mwiza Imana ituremeye no mu buryo bwiza Imana iduhaye, dufate akanya kugira ngo twongere duhugurane, twongere dusangire ijambo ry'Imana Imana yashyize ku mutima kuri uyu munsi kugira ngo ari ryo tuganiraho. Yesu nashimwe cyane. Ngira ngo mbere y'uko tugira ijambo tuganira cyangwa ikindi kintu cyose dukora, reka tubanze twaha Imana, tuyishimire, dusenge, maze dutangire umwanya wacu wo kuganira. Mana Data wa twese, turagushimiye kandi turagushimira umunsi ku wundi. Ikiduteye kugushima ni uko tubizi kudukunda, uri Imana yacu, natwe turi abantu bawe, turi abo waremye. Imirimo yawe myinshi igaragara mu buzima bwacu bwa buri munsi. Tugushimiye uyu mwanya, tugushimiye ibyo wadukoreye, tugushimiye ibyo ukomeza kudukorera, kandi duciye bugufi imbere y'amaso yawe kugira ngo twiyereke, udutunganye, twereze kukuvugira, twereze kugukorera. Ijambo ryawe rigira umumaro mu buzima bwacu bwa none n'ubuzaza nabwo, kandi imbaraga zawe nyinshi zitsinda, zinesha, zemeza, zibe mu ruhande rwacu kugira ngo udutunganyirize rwose guhinduka bakwiye kugukorera mu gihe gikomeye gisa n'icyo. Urakoze. Ngaho icyubahiro n'ikibi cyawe, duhagaritse imbaraga mbi zose zirwanya ijambo ryawe, kugira ngo ijambo ryawe rigwe mu mitima myiza, rihinduke nk'imbibe nziza, maze ribashe gukora umurimo waryo no kwera imbuto nyinshi nk'uko ijambo ryawe bitubwira. Urakoze. Icyubahiro cyose n'ikibi cyawe, mu izina ryiza rya Yesu, amen. Bene data dusangiye gucungurwa no kugira neza k'umwami wacu Yesu, nagira ngo dufate aka kanya ubwo tumaze gusenga, tubanze dusome ijambo ry'Imana rigiye kutubera umurongo turi bugendereho kuri uyu munsi tuganira. Ijambo ry'Imana tugiye kuganira, Imana yashyize ku mutima wanjye, ni ijambo rivuga guhagarara ku munsi mubi, cyangwa se kugira intwaro zidufasha guhagarara ku munsi mubi. Ndumva ari wo mutwe w'amagambo nifuza ko tuganira, kubaho dufite intwaro zidufasha guhagarara ku munsi mubi. Kugira ngo twihuse dusome ijambo ry'Imana dusanga mu gitabo Pawulo yandikiye itorero ryo mu Efeso, cyangwa yandikiye Abefeso. Ijambo usanga mu gitabo Pawulo yandikiye Abefeso, ibice byaho 6, ni ijambo tuzi, ariko nk'uko nabivuze ntangira, icyo nifuza ni uguhugurana kugira ngo tubashe gukomeza urugendo tutananiwe. Ndagira ngo dusome Abefeso ibice 6 umurongo wa 13. Niba twamaze kuhagera, reka dusome. Handitse ngo nuko rero mutware intwaro zose z'Imana kugira ngo mubashe gukomera ku munsi mubi, kandi murangije byose mubashe guhagarara mudatsinzwe. Amen. Ijambo turi buganire ni uyu munsi mubi, gukomera kuri wo, guhagarara ku munsi mubi. Nagira ngo twihuse dusome kandi ijambo ryanditse mu gitabo cya Ezira, niho dushaka ko dusoma irindi jambo ridufashe. Ibice turasoma 10, umurongo umwe wa 13, maze dufate akandi kanya kandi ko kuganira.
dusome igitabo cya Ezira ibice 10 umurongo wa 13 handitse amagambo avuga ngo ariko abantu ni benshi kandi ubu ni igihe cy'imvura nyinshi ntitubasha guhagarara hanze kandi uwo murimo si uw'umunsi umwe cyangwa ibiri kuko muri byo twacumuye cyane. Amen. Ndashaka ko tuganira ku munsi mubi, guhagarara ku munsi mubi cyangwa se kugira intwaro zishobora kudufasha ku munsi mubi. Reka mbanze nkora introduction, mbanze mvuge ko umunsi mubi nta muntu ubumenya. Umunsi mubi usa n'indi minsi, ndetse nagira ngo nabibutse ko umunsi mubi tutawureba ko waramutse ko hakeye ngo tuvuge ngo ufite izuba ryinshi niwo mubi, ufite imvura nyinshi niwo mubi. Oya, ntabwo ari ubwo buryo dushobora kubonamo umunsi mubi. Ndetse nagira ngo mbibutse n'akandi gakomeye ko umunsi mubi utaba muri weekend cyangwa mu mibyizi, ariko cyane cyane ko umunsi ushobora kuba mubi kuri bamwe, abandi ubwo umunsi ukaba wabaye mwiza. Reka ntange urugero ruto. Umunsi watayeho 5,000 aribyo wari ufite mu mufuka, nagira ngo nkwibutse ko hari umuntu ushobora kuba yagize umunsi mwiza wo kuyatora ariyo yari akeneye. Nashaka rero aho ngaho gusobanura gusa ko umunsi mubi ushobora kuba mubi kuri umwe cyangwa kuri bamwe, ariko umunsi wabaye mwiza no ku bandi. Imana yacu idufashe cyane. Bene data bakundwa, tugiye kuganira kuri iri jambo, nifuje ko twumva agaciro n'ibyo dusabwa, imbaraga z'umutima zidutera guhagarara twebwe. Nta wundi ugira uruhare mu kuduhagarika, ariko twebwe ubwacu hari imbaraga z'umutima, hari uko turi bwiyumvemo, hari icyo turi bukore kugira ngo tubashe guhagarara ku munsi mubi. Hari intwaro rero zizadufasha kubigeraho, kuko ntabwo ari ikintu turi bubyuke mu gitondo ngo twumve turi buhite dukora, tubashe kukikorera twebwe ubwacu twenyine. Ku munsi mubi uzadufasha kugera hahandi twifuza kugera, ikizadufasha kugera hahandi twifuza kugera ni uko tuzabasha guhagarara tudatsinzwe n'uburiganya bwa Satani. Ariko hari intwaro zizadufasha tuzitwaza kugira ngo tubashe kubigeraho. Yesu nashimwe cyane. Nagira ngo mbibutse ko Yesu yakoze imirimo yose yagombaga gukora, yakoze umurimo wo kudupfira. Muri uwo murimo hari harimo uruhurirane rw'ibintu byinshi, ariko mu byo yakoze cyangwa se cyari kimuzanye cy'ingenzi kwari kuduha agakiza. Agakiza ni package, ni ensemble y'ibintu byinshi. Ntabwo agakiza ari ikintu kimwe, aho agakiza ni uruhurirane rw'ibintu byinshi. Yesu nashimwe cyane. Haleluya. Nagira ngo mbabwire ko agakiza Yesu muri ko yaduhaye ibintu byinshi, ariko reka mvugemo ibintu bigera kuri 3 cyangwa 4. Yesu yaduhaye umunsi, yaduhaga agakiza cyangwa se ibyo yadukijije mu gihe yaduhaga agakiza. Cyambere yadukijije dukwiye kwibuka, tukakibukiranyaho. Twaba turi mu ntege nke tukabyibuka ko Yesu yaduhaye agakiza, ariko mu gakiza yaduhaye icyo kintu. Twaba turi mu mbaraga nyinshi tukabyibuka Yesu yaje kudukiza ibyaha byacu. Umuntu yari apfuye, Bibiliya yaravuze ngo mwebwe abari bapfuye muzize ibyaha n'ibicumuro. Twari dupfuye rero tuzize ibyaha n'ibicumuro, ariko Kristo atubonye atugirira impuhwe, atugirira imbabazi, aza kudukiza, aduha agakiza muri package y'agakiza. Kimwe mu bintu by'ingenzi bikomeye ndetse biruta ibindi yaduhaye ni ukudukiza ibyaha. Nagira ngo mumfashe rwose twongere kwibuka no gushimira Imana yo kabyara yadukijije ibyaha. Icya kabiri, Yesu yaje kudukiza cyangwa se kiri muri iyo package y'agakiza ni ukudukiza umuvumo w'ibyaha ubwabyo n'urupfu. Umuvumo ni ikintu kimwe Yesu yadukijije, ariko adukiza n'urupfu. Bijyanye no kuduha agakiza ke, hari harimo kudukiza imivumo. Nagira ngo mbibutse ko isi
tubamo ntabwo ari nziza, we are not friends, ntabwo turi abavandimwe cyane, ntabwo turi iwacu, turi mu kindi gihugu, tubana nayo tuyibamo ariko ntabwo ari iwacu. Muri iyi si rero duhura n'ibintu byinshi, ariko bimwe mu bintu bikomeye ngira ngo mbibutse ni uko duhura n'imivumo yo mu buryo butandukanye. Hari abatuvuma burya nagira ngo mbibutse ko hari abantu bajya babavuma mubizi cyangwa mutabizi, babatuka, babifuriza ibibi, babavugaho ibibi. Ngiye ahantu mvuka twari dufite umuntu w'umukecuru, yari inshuti y'umuryango, umuryango wabo wari utunze ibintu byinshi byakomoka mu muryango wacu, ariko tumaze kuhagera, kimwe mu bintu byanshikijeje, uwo mukecuru twajyaga tujyeyo tukabasura, akaguhobera n'impuhwe nyinshi n'imbabazi nyinshi, akavuga ati, yakundaga kuvuga ijambo rivuga ngo muragahora ku ngoma, ngo yongo abana bo kwa kanaka mwarakuze, mwabaye beza, murabyibushye, muragahora ku ngoma, mwareba hirya agahita avuga ngo muragahora ku ngoyi, kandi akabivuga ahari kuko yarakuze atumva, akibwira ko nawe utumva. Ndashaka kuvuga ko baratuvuma tubizi, kiragapfa kirakagera gitya, bene ibyo bintu byose, iyo mivumo yose ibaho, barayituvuma, ariko Kristo yaje kudukiza ibyo bintu byose, ibyo badutongera, ibyo batuvuma, ibyo badutekerezaho, ibyo batwifuriza cyane cyane bibi. Yesu muri package y'agakiza nabyo yabishyizemo. Icya gatatu yashyize muri iyi package ni ukudukiza indwara. Haleluya! Yesu yaje kudukiza indwara zacu. Turi mu bihe bigoye, ibihe bikomeye, hariho uburwayi butandukanye, uburwayi buyoberana, uburwayi bubura umuti, uburwayi bubura urukingo, ariko Kristo mwami wacu yaje kudukiza indwara zacu. Mu ndwara zacu Kristo aradukiza tugakira. Haleluya! Nagira ngo tubyumve, twumve imbaraga z'agakiza Kristo yaduhaye. Icyanyuma, Yesu yaje kudukiza ku babisha bacu. Ntabwo turi bujye muri Bibiliya, ariko tubona abantu benshi, abami benshi, ab'Imana yagiye irwanirira, ab'Imana yagiye ikiza ababisha babo. Yigeze gukiza umugabo witwa Dawidi, ababisha be baje bagera mu rugerero, we n'ingabo badahari, batwara abagore n'abana, batwara ibintu byose. Biriya yambwiye amagambo akomeye ahantu, ngo abantu bari kumwe na Dawidi baramuhindukirana, ngo kandi bamumerera nabi, baravuga ngo iyo tuhaba ntibyari kugenda bitya, kandi ni wowe, ngo ariko ngo yigira inama yo kugisha Imana inama, maze aramubwira ngo bakurikire kuko utari bubure kugarura ibintu byose. Nagira ngo mvuge ko Imana idukiza no ku babisha bacu, niyo yonyine ifite igisubizo cy'ibintu byose, kandi niyo idukiza ku babisha bacu. Ikindi, yigeze kurwanirira umwami witwa Yehoshafati, ahuye n'ibibazo, ahuye n'ibigeragezo, agoswe, ariko asabye Imana kugira ngo murwane. Ntabwo ari bo bonyine, abantu benshi bagiye, abami benshi bagiye bashaka Imana, kandi niyo dutanze izo ngero kuri bo, natwe ubwacu mu buzima bwacu bwa buri munsi hari aho tuyihamagara, hari aho tuyibwira, Imana yacu ikigaragaza, Imana yacu ikitamurura, ikaturwanirira, ikadutsindira, igakora ibyo tutatekerezaga ko Imana yacu yakora. Yesu nashimwe cyane. Haleluya! Nagira ngo rero tukiganira kuri iri jambo, navuze ko nifuzaga ko tuganira ku ntwaro ziri budufashe guhagarara tudatsinzwe. Nari mvuze ko impamvu nari mpereye kuri aya magambo kwari kubereka ko Kristo yaduhaye agakiza karimo ensemble y'ibintu byose dukeneye. Agakiza karimo kudukiza ibyaha, karimo kudukiza imivumo y'indwara n'urupfu, karimo kudukiza indwara z'ibyorezo n'indwara zisanzwe, ndetse no kudukiza ku babisha bacu. Umwami wacu nashimwe cyane. Niyo turavuga rero umunsi mubi dukwiye guhagararaho, nuko ni ngombwa ko duhagarara kuri uwo munsi kugira ngo tuzabashe kugera aho Imana ishaka ko tugera, natwe ubwacu aho twifuza ko tugera. Twatangiye urugendo, ariko abatangiye urugendo rwose, cyangwa irushanwa iryo ari ryose, cyangwa ikindi kintu icyo ari cyose, hari ahantu hitwa ku iherezo ryacyo, hari ahantu hitwa ku musozo, hari ahantu hitwa kuri end line, cyangwa se aho ibintu byose biri burangirire. Ntabwo dutangiye gusa ngo tube turi mu kirere mu cyuka, ahubwo twatangiye twifuza kugera aho urugendo rwacu rurangira. Kugira ngo rero tuzabashe kubigeraho,
hari ibintu intwaro tugomba gukomeza kwitwaza kugira ngo tuhagere. Nagira ngo nihuse tuvuge kuri izo ntwaro. Intwaro ya mbere natekereje nifuje ko dukwiye kuganira kuri uyu munsi kugira ngo duhagarare muri iyi minsi, muri iyi minsi mibi cyane cyane turimo muri iyi minsi, iminsi y'ibyorezo, iminsi y'indwara, iminsi y'ubukene, iminsi ya ekonomi yaguye, cyangwa se coronavirus by'umwihariko yahanantuye ubukungu bw'isi, ubukungu bw'abantu ku giti cyabo, yateje ibibazo byinshi bitandukanye. Dukwiye guhagarara dufite izi ntwaro maze tukazabasha gutsinda, tukazabasha kugera kuri wa murongo usoza amarushanwa yacu, maze tukabasha guhabwa ibyo twasezeranyije. Icya mbere, intwaro ya mbere dukwiye gutwara umunsi ku wundi ni ugusenga, ariko dusengana umwete. Hallelujah. Prayer with focus. Gusenga dusengana umwete, dusenga dufite impamvu turimo dusenga, atari gusenga gusa kubera ko babivuze, atari gusenga kubera ko abandi basenze, aho gusenga dufite umwete. Gusenga umuntu abivuze yabivugaho ibintu byinshi, ariko nagira ngo twibukiranye ko iyi ni intwaro ikomeye twasigiwe n'umwami wacu Yesu. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri ni uko abayikoresheje bose bagiye babasha gutsinda muri uru rugamba. Abantu rero benshi irabananira, abantu benshi ntibayiha agaciro, abantu benshi ntibabitekereza uko biri. Ariko reka nongere mbaha akantu kamwe. Nagira ngo mbibutse ko iyi ntwaro umwami wacu Yesu yari Imana, yari umwami, yari yavuye mu ijuru afite mission, yari azi isi ajemo, azi ibyo aje gukora, azi igihe azamara, azi uko bizagenda, kuko urwo ruhererekane rwose n'urutonde rwose rw'ibyo gukorwa yari arufite. Ariko ntabwo yigeze yirengagiza gusenga. Yesu nashimwe cyane. Nagira ngo bene data hataza kugira umuntu uyoba, hataza kugira umuntu wirengagiza gusenga. Kubera iki? Kuko niba Kristo ajya gutangira umurimo we, reka mvuge akijya gutangira umurimo wose yakoze, yabanje gusenga. Yesu yatangije umurimo we gusenga. Yesu nashimwe cyane. Hallelujah. Nibutse Yesu ajya gusenga iminsi 40 n'amajoro 40 abisoza ageragezwa na Satani. Kubera iki Yesu yasenze agiye gutangira umurimo w'ivugabutumwa, umurimo wo kubwiriza? Nagira ngo mbibutse ko mbere yuko dutangira umurimo w'ivugabutumwa, mbere yuko tubwiriza, mbere yuko tugira icyo dukora, mbere yuko hari projet yacu twifuza kugenda, mbere yuko tujya mu kazi kacu, mbere yuko tugirana inama n'abavandimwe n'imiryango, dukwiye gusenga. Mu byo dukora byose dukwiye gusenga. Ikintu umwami wacu atirengagije ari Imana, ni gute twebwe twakirengagiza kikatuba amahoro? Ni intwaro ikomeye, ni intwaro itagaragara, ni intwaro Yesu ashimwe cyane. Ni intwaro umugaragu wa Elisa yigeze ngo kubyuka abona ingabo nyinshi zari zibagose. Amaze kuzibona ngo aratinya, agaruka mu nzu yiruka abwira shebuja, arambwira ati databuja, biducikiye, turagowe, turapfuye, wakwereka ingabo ziri hanze. Ariko ahagaze mu kwizera, ahagaze mu isengesho, arambwira ati mwana wanjye, icyakubwira ingabo turi kumwe, yaba Imana yari guhumuye amaso ukitegereza ukamenya ingabo turi kumwe nazo uko zingana. Tuba kumwe n'ingabo nyinshi, ariko ntiwabibona, ntiwabimenya keretse usenze. Yesu ajya gusoza umurimo we yarasenze. Icyo nacyo cyaramfashije cyane. Nimugira umwanya muze gusoma iyo nkuru. Yesu atangira umurimo we muri Luka ibice 4 umurongo wa 13. Urebe Satani amutega ikindi gihe kubera ko yari yagerageje byose aramunanira. Ariko umuntu asomeye muri Luka 14:32 kugeza kuri 42, murebe uko yagendanye n'abigishwa be kuri wa munsi wa nyuma ajya gusoza imirimo ye. Narivuze ngo gusenga bikwiye gutangiza ikintu cyose ndetse no gusoza ikintu cyose. Ajya gusoza umurimo we yajyanye n'abigishwa be ngo bajyana ku musozi w'imizeti. Ngo ariko baza kugira ahantu afata abigishwa 3 yakundaga ngo bagendana nabo we urugendo rutari rurerure. Ngo bageze imbere arababwira ngo nimusenge mutagwa mu moshyi. Avaho arahabasiga ngo agenda urugendo rureshya naho umuntu yatera ibuye
ngo ariko kimara kugenda urwo rugendo ngo arongera arapfukama arasenga. Bibiliya irambwira ngo asengana umubabaro mwinshi, ngo kuko ngo umubabaro wendaga kumumena umutima. Arangije ngo agaruka gato aho abigishwa bari bari, ahageze asanga barasinzira, arabakangura aravuga ngo nimusenge, nimukanguke mube maso, musenge mutagwa mu mosha. Ngo yongera gusubirayo bwa kabiri, ngo yongera gusenga amasengesho, Yesu ashimwe, yongera gusenga babaye, ngo asengana umubabaro mwinshi. ngo ndetse umwanditsi yavuze kuri ayo magambo aravuga ngo yasengaga ngo asubira mu magambo hato na hato, ameze nk'uwabuze amagambo yo gusengamo, avuga amagambo ababaje, amagambo arimo ikiniga, amagambo agoye, ariko arakomeza arasenga. Nagira ngo no mu bihe bikugoye, mu bihe binaniranye, ibihe ubona ibintu bitameze neza, ibihe wumva ufite umubabaro mwinshi, ufite agahinda, ufite ubukene, ufite inzara, ukwiye gukomeza gusenga. Ukwiye gukomeza gusenga nubwo amagambo yashira, ukajya uhigima ukabwira Imana n'umubabaro wawe, kubera ko Imana yacu yumva amasengesho y'abera. Imana yumva amasengesho y'abera, Imana yumva amasengesho y'abayisenga. Ntabwo agaruka gato kuri ba bigisha, ngo ahageze asanga bungiye barasinzira. Imana idufashe cyane. Ku nshuro ya nyuma agarutse bwa gatatu arababwira ngo noneho nimuruhuke, musinzire, igihe kirageze kandi kirasohoye. Bene data, nagira ngo tutware intwaro yo gusenga mu byo turi kunyuramo byose. Muri ibi bihe abantu baba bareba bakibaza what will happen later, ni iki kizakurikira hano, bizagenda bite, iherezo ni irihe, ubukene buzarangira bute, uburwayi buzarangira bute, crisis isi izarangira ite, intambara tubamo zizarangira zite. Ariko ukwiye gukomeza gusenga. Intwaro ya mbere nifuzaga ko dutekerezaho nk'abakozi b'Imana, nk'abantu b'Imana, ni gusenga. Intwaro ya kabiri, intwaro ya kabiri ni ukwiga ijambo ry'Imana, gusoma ijambo ry'Imana, Bible study, kwiga ijambo ry'Imana umunsi ku wundi, igihe ku kindi. Ijambo ry'Imana ni ukuri, ijambo ry'Imana ni inkota, ijambo ry'Imana ni ibyo kurya, ijambo ry'Imana, Bibiliya ivuga ku ijambo ryayo, ikavuga ngo niryo ryaremye byose. Ijambo niwe Mana, ijambo niryo Imana yaremesheje isi. Imana yaravuga ngo nihabeho, ririya naryo ryari ijambo. Yesu nashimwe, isi ikabaho. Imana rero yaremesheje isi ijambo, kandi ijambo ntushobora kuritandukanya na nyiraryo. Bene data, nagira ngo mbibutse ko ijambo ry'umuntu ukomeye riba rikomeye. Ijambo rya perezida wa repubulika iyo rivugwa, nta muntu ucaracara, nta n'ubwo ushobora gufunga televiziyo ubundi uri kumwe n'abandi bantu bakabona ijambo ry'umukuru w'igihugu ritangiye kuvuga ugafunga, cyangwa se ugahindura cano, ubundi bagushobora gucaginga icyaha, bashobora gutekereza nk'umuntu udakunda igihugu. Ijambo ry'umukuru ni ijambo rikomeye, ntawe uritandukanye nawe, kandi si n'iry'umukuru gusa, n'iry'umuto. Reka mbibutse ko iyo uvuze ijambo ribi ushobora kujya mu rukiko gusobanura ijambo ribi wavuze. Iyo uvuze ijambo ryiza urarishimirwa, urarihemberwa, nta n'ikindi wakoze ariko kubera ko wavuze ijambo ryiza. Nagira ngo mvuge gato ku ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana ni ukuri, ijambo ry'Imana ni ryiza, ijambo ry'Imana niryo ritubeshe. Dukwiye kugira umwanya wo kuryiga, atari ukwicara gusa, oya, tugafata umwanya tukarisoma, tukarisobanukirwa, twongera tukaryiga, twongera tukarisengeramo, twongera tukarigenderamo. Ijambo ry'Imana rizadufasha guhagarara kuri uyu munsi mubi, kuko muri biza bindi twabonye Yesu asenga, mu bisubizo byose yasubije Satani yageragezaga nawe kumucalenjinga, kumwereka ariko through the Bible, amwereka ibiri muri Bibiliya. Ariko Yesu yaramusubiza ngo handitswe ngo, oh haleluya, handitswe ngo umuntu ntatungwa n'ibyo y'umutsima gusa, handitswe ngo ntuzagerageze Uwiteka Imana yawe, handitswe ngo. Nagira ngo rero ntushobora kumenya ibyanditswe utagize umwanya wo kubisoma, utagize umwanya wo kubyiga, utagize umwanya wo kugendana n'Imana. Nagira ngo mvuge ku ngingo cyangwa se intwaro ya gatatu izadufasha guhagarara ku munsi mubi. Turi mu minsi mibi, nagira ngo rwose niba utari ubizi mbideklare, mbikwibutse ko turi mu minsi mibi. Turi mu minsi mibi, ariko nubwo turi mu minsi mibi, umuntu umwe ku giti cye ashobora guhura n'undi munsi mubi, cyangwa se agahura n'umunsi mwiza, ariko iminsi yo
generali ntabwo ari myiza. nagira ngo mvuge ku ntwaro ya gatatu ni ukwiyiriza ubusa dusenga, fasting. kwiyiriza ubusa ni ikintu kimwe kigoye nk'uko nabivuze ntangira ku gusenga gusa, ariko kwiyiriza ubusa ni ngombwa. nagira ngo mbibutse ko hari ibintu bimwe Yesu yigeze kuganira n'abigishwa be, ngo baragenda bamubwira ikibazo bahuye nacyo, bamubwira umuntu wari urwaye abadayimoni, bamubwira ibintu byabakomereye, bayobewe uko babikora. Asubiza ijambo ryiza arababwira ngo bene uwo mudayimoni, bene uwo nguwo mwirukanaga, bene uwo mudayimoni mwasengeraga, uwo ntakurwaho n'ikindi keretse gusenga no kwiyiriza ubusa. nagira ngo mbabwire ko hari ibintu mubona bitavuyeho, hari ibintu mubona byananiranye, hari ibintu mubona bidashoboka, hari ibintu mubona bigorana, ariko ibyo ngibyo ntibikurwaho n'ikindi. Oh haleluya, keretse gusenga no kwiyiriza ubusa. nagira ngo nongere mbakangurire kongera kwiyiriza ubusa. binaniye abantu b'Imana, kwiyiriza ubusa biragorana, kandi nibyo koko bikora ku buzima bwite bw'umuntu, bikora ku mubiri, ariko ijambo ry'Imana riradusaba kongera kwiyiriza ubusa no gusenga. bene data bakundwa, nagira ngo nongere mbibutse ko iyo n'indi ntwaro ikomeye. nutwara izindi ntwaro ukayibagirwa, hari aho uzagera uhure n'abadayimoni basabwa kwirukanwa ari uko umuntu yasenze. aho ngaho uzahura n'ikibazo. niyo mpamvu nabibutsaga kongera kwibuka kwiyiriza ubusa dusenga. nagira ngo mvuge ku ngingo intwaro ya kane. intwaro ya kane izagufasha gukomeza urugendo kuzagera kuri ya end line twavuze, ni intwaro yo guhora ukizwa, kurwana intambara yo guhora ukizwa, kurwana intambara yo gukizwa. umuririmbyi umwe yaravuze ngo mpisemo guhora nkizwa ngashingwa mu gakiza ke. nagira ngo mbabwire ko salvation cyangwa se agakiza ni ikintu Yesu yaduhaye rimwe, ariko ni ikintu duharanira guhora tubona umunsi ku wundi. revive, cyongera kiba gishya muri twebwe, cyongera kibyuka muri twe, cyongera tukigenderamo. nubwo gihari ariko dukwiye kukibamo, dukwiye kugikoreramo, dukwiye kukigenderamo. ushobora kugira ikintu cyiza ariko ukagisiga mu rugo, ukagisiga ahandi hantu, ukagisiga aho kidakwiye. oya, dukwiye kubana nako, dukwiye kukagenderamo, dukwiye kugakoreramo, dukwiye kugacururizamo, dukwiye kugakoreramo akazi kacu, dukwiye kukaganiriramo, dukwiye kukabwiririzamo, turi mu gakiza. nagira ngo mbibutse ko gutwara intwaro zose, uramutse wibagiye intwaro y'agakiza, uzaba uri wrong, ntabwo uzaba uri mukuri. ijambo ry'Imana riduhamagarira kongera gutwara intwaro y'agakiza, guhora dukizwa, guhora dushakisha gukizwa. ni intwaro ya kane izagufasha guhagarara ku munsi mubi no gukomeza urugendo utananiwe, kuzageza kuri end line cyangwa se kuri wa murongo tuzasorezaho, ubwo tuzabonana na data wa twese, tuzabonana n'abera, tuzabonana n'abamarayika. intwaro ya gatanu ni uguterana n'abandi. Yesu nashimwe cyane. mugiye kubaza mutse ko lockdown yahagaritse guterana, uratubwira ngo guterana n'abandi. Yesu nashimwe cyane. guterana n'abandi it's a fellowship, ni ukwegerana n'abandi ariko twegerana n'Imana. dukwiye kubaho mu buzima gushaka kwegerana n'Imana no kwegerana n'abandi. reka mbivuge muri ubu buryo, mbibutse ko n'ubu buryo bwo gukoresha ikoranabuhanga ari uburyo bwo kwegerana n'abandi. none se bagize ngo ntihari umuntu ubukwepa kandi aburiho, akagira ibindi bintu byinshi akabyirengagiza ibikorwa, cyane cyane no kubera ko nta n'umureba, nta n'uri mumaze wabuze mu materaniro, akabura kandi yakwiye kuhaba. nagira ngo mbabwire ko iyo duhuye dutya, iyo turi mu ijambo ry'Imana gutya, ubu turimo turaterana. Yesu nashimwe cyane. haleluya. nimugire amateraniro meza, mugire ibihe byiza, kandi muri ibyo bihe byiza mushakishe guterana, ariko atari mwe mwenyine, ahubwo muteranye n'Imana. dukwiye kuba muri fellowship, ariko twemvayitinze cyangwa twatumiye Imana nayo yateranye natwe, atari uguterana kwacu twebwe twenyine, ahubwo twateranye n'Imana. Yesu nashimwe cyane. bene data bakundwa, dukwiye kurwana iyo ntambara. ejo cyangwa ejo bundi amadini n'amatorero azafungura, abantu basubiye mu rusengero, ariko nagira ngo mbabwire ntimuzatungurwe hari abo mubonye batabonetse. mbabwire zimwe mu mpamvu zizatuma bataboneka. iya mbere,
ni uko bari bamaze iminsi barahindutse ibyigenge, bizaborohera rero kumva ntacyo bitwaye. Hari abandi benshi bazaza n'umwete n'ishyaka ndetse bazaza bafite n'imbaraga, ariko hari n'abandi bazabura. Ntimwibwire ko bose bazaza. Abo ngabo bazabura bazaba babujijwe n'iki? Bazaba babujijwe n'uko guterana n'abandi bazaba baramaze kubihaga, babone ko kubaho bari bonyine ntacyo byari bibatwaye. Bagiye mu kato, bazishyira mu kato gahoraho, akato katagaruka mu nzu y'Imana, cyangwa se akato katafite inyota n'inzara yo guterana n'abandi. Nagira ngo rero mwebwe bakundwa, mbibutse ko mukwiye gukomeza kurwanya iryo shyaka. Nubwo twaba twapanze cyangwa se aba muri bapanze gahunda yo kuri telefone mu ikoranabuhanga, byiboneka mu jya ukunda guterana n'abandi, jya ukunda kumva uri kumwe nabo, kandi ukumva uri kumwe nabo ajya aba ariko unashakisha kubana n'Imana no kumva Imana iri mu ruhande rwawe. Nagira ngo dukomeza tugana ku ngingo ya 6 izagufasha kumva cyangwa se gukomeza urugendo, ni ukubaha Imana, obeisance. Kubaha Imana ni igikorwa gikomeye cy'ingenzi kizagufasha guhagarara ku munsi mubi. Ubundi ijambo kubaha ubwabyo ni ngombwa, ariko none iyo bigeze ku kubaha Imana ni ngombwa cyane kurutaho. Dukwiye kwiga kubaha abantu, kubaha inshuti, kubaha abavandimwe, kubaha abo tubana, kubaha abaturuta, kubaha abo turuta, ariko bizagera ku kubaha Imana. Kubaha Imana bite rero? Kubaha Imana ni ugukora ibyo Imana igutegeka, Imana igusaba, Imana ikwereka ngo ugenderemo, nawe iyo ubikoze uba wubashye Imana. Nagira ngo ngire ku ya nyuma, ingingo ya nyuma ari ingingo ya 7, nk'uko nabivuze, ni ingingo yo kwizera Imana. Mu byo dukora byose tuyubaha, dusoma ijambo ry'Imana, duterana, twiyiriza ubusa, dusoma Bibiliya, dusenga, dukwiye no kuba dufitiye Imana icyizere. Oh haleluya! Dukwiye kubaho ubuzima bufitiye Imana icyizere, kugira ngo aya masengesho dusenga, kukubaha dukora, kuko hari ibintu bimwe bikomeye Yesu ashimwe cyane. Gusenga kwacu ntibukwiye kuba fashion, ntibukwiye kuba kugaragara gusa, ntibukwiye kuba kwigaragaza. Dukwiye gusenga kudutera kubaha, dukwiye gusenga ariko twizeye Imana, dukwiye gusenga gutera ugukoze kuba a good provider wa service nziza, guha abandi serivisi nziza, abandi bafasha ute, abandi bagirira akamaro ute, kubera gusenga cyangwa kubera ko ari ibyo ukora ubafasha ute. Dukwiye kuba turi mu bihe byo gusenga, ariko gusenga kudutera guca bugufi, humility, gutera ugukora kumva aciye bugufi. Ariko gusenga ugasigara urukuri, ugasigara uhagaze, ugasigara ukanganye, ugasigara ukaramye, ugasigara ukangana, ugasigara ukora ibintu bitera abandi ishozi, ntabwo uko gusenga ariko Imana yacu ishaka, nta nubwo ari nako kudukwiriye. Dukwiye gusenga gutera abagukora kuba sacrifice, kuba igitambo. Dukwiye kuba igitambo, ariko igitambo cyo mu buryo bw'umwuka, kubera ko twasenze. Ese iyo wasenze hari icyo wigomwe iki kuri uyu ruhande? Se icyo wigomwe se gifashije iki se? Ibi byose ukwiye kubitekerezaho, maze ukabasha guhagarara utwaye izo ntwaro tumaze kuvuga zose, tutananiwe, tudatsinzwe, tubashije gukomeza urugendo, kugira ngo tuzabashe kugera kuri end line, hahandi twavuze turimo dutangira mu magambo twasomye mu ijambo ry'Imana mu gitabo cya Ezira. Twabonyemo inkuru imwe ya Ezira ateranya Abisiraheli, ateranya abantu b'Imana baramaze gusubira inyuma, bagenanye n'Imana, Imana ikorana nabo, Imana yubakana, irabafasha bubaka inzu, inzu y'Imana, barasana, bagaruka gusana iwabo, ariko ngo baza kugera ahantu batangira gukora ibyangwa n'Uwiteka. Imana ntiyabishimira, kubera ko bari bafite abanyamahanga bivanze nabo. Ntabwo bari bakiri Abisiraheli b'umwimerere, ahubwo babanaga n'abanyamahanga cyane. Abanyamahanga rero bababera
gusa ariko igihe kigeze ngo bongera kwitekerezaho, bongera kubitekereza, babona ko bameze nabi, babona ko bari mu bihe bibi. Ezira ateranya abisiraheli. Iyi nkuru twasomye mu bice icumi mirongo cumi na gatatu, ngo bahagaze imbere y'Imana, bahagaze imbere y'umukozi w'Imana, ngo abibutsa amagambo amwe akomeye, arababwira ati nubwo duhagaze aha ariko nagira ngo mbibutse ko turi mu bihe by'imvura, tutahagarara igihe kinini, turi mu bihe bigoye, turi mu bihe bibi, tudashobora guhagarara uyu mwanya munini. Iki gihe bari mu bihe by'imvura badashobora guhagarara ngo bavuge. Kandi arababwira ati uyu murimo turimo gukora si uw'umunsi umwe cyangwa ibiri. Bene data, turi mu bihe bigoye, turi mu bihe by'imvura, turi mu bihe by'izuba se, cyangwa turi mu bihe bigoye, ariko kandi umurimo turimo gukora si umurimo turi bukore none ngo urangire, si umurimo tuzakora ejo ngo turangirize, ahubwo ni umurimo usaba ubwitange no gukomeza gukora. Ndagira ngo mbakangurire, mbahamagarire gukomeza gukora, gukomeza kugira ishyaka, gukomeza kugira umwete, gukomeza kubana n'Imana muri byose, kuko nitubana n'Imana, Imana nayo izabana natwe, izadushyigikira, izagendana natwe, kandi ibyo twifuza byose tuzabigeraho, tutabigejejweho n'ikindi kintu icyo ari cyo cyose, ahubwo tubigejejweho nuko Imana iri iruhande rwacu. Bene data bakundwa, ndimo ngana ku musozo, nagira ngo twongere twibuke ko Imana yaduhamagaye, twongere twibuke ko hari aho tuva. Tumeze nka mukristo wavuye mu rurembo rw'irimbukiro ajya mu gihugu cy'isezerano, ariko uvuga urugendo nagira ngo mbibutse ko avuga aho ahera, avuga aho aca, akavuga n'aho ajya. Aho tuva turahazi ni habi, naho Satani yicira abantu, niko umwanditsi umwe yavuze. Aho tujya naho turahazi, ni heza cyane, ni ahantu Imana iba, dukwiye guharanira gukomeza kuhajya, ariko ahantu turi kunyura niho hagoye. Niyo mpamvu ariho twaganiriye kuri uyu munsi, dukwiye kugenda dufite intwaro zibasha gukomeza kutunyuza muri iyi nzira kugira ngo tuzabashe kugera aho dusiganirwa. Bene data bakundwa, nongeye kubinginga kubw'imbabazi z'Imana kugira ngo mwongere mutware izi ntwaro nazo, kandi izi nizo natekereje, nizo negeranyije. Dusomye iki gitabo cy'Abefeso twasukuyemo inkuru, havuga intwaro zose z'Imana dukwiye gutwara, harimo agakiza, harimo ingofero, harimo ibyo, ariko natoranyije izi kugira ngo tuziganire kuri uyu munsi, maze bidutere ishyaka, bidutere umwete, tubashe gukomeza tutananiwe. Reka ngana ku musozo nanone twongere dufate akandi kanya, twongere dushimire Imana, twongere dusenge, ndetse dusengere ijambo kugira ngo Imana irihe mu mitima yacu, kandi natwe tubyumva rigira icyo ritumarira, bitaba ari ukumva gusa rigahita rikagenda, ahubwo rigire impact, positive impact mu buzima bwacu bwa none nubwo mu gihe kiri imbere nacyo. Mana, turagushimiye nanone, uri mwiza, ugira neza abagushaka, kandi uri Imana y'umurava, uri Imana y'umwete, uri Imana y'ishyaka, uri Imana itwifuriza ibyiza ndetse inadufasha kugira ngo tubashe kubigeraho. Tugushimiye uyu mwanya w'ijambo ryawe, tugushimiye abaryumvise, reka urihire mu mitima yacu kugira ngo bitaba kuryumva gusa, ahubwo tugende dukora iby'ijambo ridusaba. Urakoze kugize neza, ngaho hira imitima y'abantu bose baryumvise, kandi n'abandi bose bazaryumva rikomeze rigire impact iri positive mu buzima bwacu. Turagushimiye, ngaho icyubahiro n'ikibi cyawe, mu izina ryiza rya Yesu, amen. Murakoze cyane kwakira ijambo ry'Imana, murakoze cyane gukomeza kuritekerezaho. Nanjye ndabashimiye. Mu kanya twari turi kumwe mu ijambo ry'Imana, nagira ngo dusoza rwose dufatanye, twongere turirimbane iyi ndirimbo ngiye kuboherereza, dukomeza kuyitekerezaho. Ndabifuriza kugumana n'Imana muri iyi nzira. Ni indirimbo ivuga ngo habe hamwe namwe, umukiza akomeze kuba hamwe namwe. Niyo ndirimbo musorejeho, nifuza ko nanone mugenda muyiririmbaho, muyitekerezaho. Nanone nimara kuyiririmba
mwongere mufate umwanya mushima Imana, musenge Imana ibahe umugisha. Murakoze cyane, bye bye. Umukiza abe hamwe namwe, ababera umujyanama, abaragire nk'intama, abarinde mu mahoro ye. Hamwe namwe, hamwe namwe, kugeza ku mperuka y'isi. Hamwe namwe, hamwe namwe, umukiza abe hamwe namwe, umukiza abe hamwe namwe. Mu rugamba abe hamwe namwe, ab'ingabo yanyikinze, abarinde mu makuba, abahishe mu mababa ye. Hamwe namwe, hamwe namwe, kugeza ku mperuka y'isi. Hamwe namwe, hamwe namwe, umukiza abe hamwe namwe, umukiza abe hamwe namwe. Mu miruho abe hamwe namwe, muyerezwa n'ibyago, mu bukene no mu ndwara, abaramiza amaboko ye. Hamwe namwe, hamwe namwe, kugeza ku mperuka y'isi. Hamwe namwe, hamwe namwe, umukiza abe hamwe namwe, umukiza abe hamwe namwe. Mu mahoro abe hamwe namwe, no mu gihe cy'urushyana, no mu mvura no ku mucyo, mu biteka mu mahoro ye. Hamwe namwe, hamwe namwe, kugeza ku mperuka y'isi. Hamwe namwe, hamwe namwe, umukiza abe hamwe namwe, umukiza abe hamwe namwe. No mu ntambara yo hanyuma, hari urupfu imbere yanyu, mwenda kwambuka rwa ruzi, aza bari hamwe namwe. Hamwe namwe, hamwe namwe, kugeza ku